Hi beauties, ikaze muri Beauty Room 250. No munsi rero nkuko mubibona tugiye kubereka uburyo wakoga mu mutwe wawe. Ubushize rero twari twaberetse uburyo wakoga mu mutwe ufite ibisuko nimba utarabonye iyo video kanda hano hejuru urahita uyibona. No munsi rero turabereka uburyo wakoga mu mutwe bisanzwe. No munsi rero turabereka uburyo bubiri ubwa mbere aribwo koga mu mutwe ufitemo ama twist aribyo byoroha ubundi aribwo bwo koga mu mutwe umusatsi wawe urekuye. Uburyo bwa mbere rero aribwo bwo gufura mu mutwe n'ama twist nk'uko mubibona ntangiye mfite ama twist hanyuma uratosa umusatsi wawe. Numara kuwutosa rero nibwo duproceedinga tugafata shampoo tujye gukoresha uno munsi nk'uko mubibona ni iyi ngiyi gusa si ngombwa ko ukoresha shampoo isa niyo twe turi bukoreshe. Hanyuma rero ufate ikwiye si ngombwa gufata nyinshi ariko ugomba gufata shampoo ihagije ku buryo iza gukwira umutwe wose imyanda yose ikabasha gushiramo neza. Ama twist nakoze rero hari igihe uba utakoze twist warikomeje cyane nk'uko iyo ugiye gufura kubera ko hagati uri buze kuri hambura si ngombwa kubikomeza rero hari igihe duhambuka ufata umwanya ukongera ukagahambira ntabwo biba bigoye cyane. Kandi rero nimba utazi uburyo ukora ama twist mu minsi iri imbere video izasohoka ibereka neza uburyo wakora ama twist kuri ba bantu bashaka gukora ama twist nka protective hairstyle ku musatsi wose bakaba babimarana nk'icyumweru w'ibyumweru bibiri. Nk'uko mubibona rero ni ugushyiramo shampoo wibanda hasi cyane kubera ko shampoo akenshi kibijye gukora ni ugukura imyanda kandi ni hehe imyanda akenshi izani ku mutwe hasi ariho handi uruhu ruproduce amavuta ariho handi ubara wasize amavuta niyo myanda tuba dushaka gukuramo. Hanyuma rero ushobora no gushima ariko ntushime cyane utica ibisebe rwose. Ikindi nababwira ni uko shampoo biba byiza bimajije mu mutwe byibuze iminota itatu. Ibyiza ureba ku icupa rya shampoo kuko shampoo ziba zitandukanye barakwereka bakakubwira ati yimazemo iki gihe runaka. Babishyiraho kubera iki ni uko baba bizeye ko muri icyo gihe shampoo aribwo iba imaze kwica amabakteri iba imaze kwica imyanda iba iri mu mutwe. Nk'uko mwabibonye rero nabanje mfungura agatwist ka mbere ubu rero nkaba ndi kugenda nsokoza hajyamo amazi. Igisokozo nacyo kirafasha cyane mu gukuramo imyanda nimba ari imyanda iri hasi uko usokoza niko imyanda nayo ivamo n'amazi abimanura byose. Hanyuma rero yego ndabizi ko hari abantu batabasha gusokoza gusa ushobora gusokoza uhereye kutwo hasi ukagenda uzamura gake gake ujya kugera hejuru imisatsi yawe yasobanutse pe. Gusa ndabizi ko hari abantu bafite imitwe sensible ku buryo gusokoza bidakunda pe namwe video yanyu iri mu nzira. Nk'uko mubibona rero ndimo ndakamura kano gace ndangije nk'uko mubizi ibi turi gukora ni ukoga mu mutwe ukoresheje ama twist. Concept rero yo koga mu mutwe ukoresheje ama twist ni uko ufata agatwist ka mbere ukabanza ukadiringa nako ukakarangiza usobisha kuvuga ngo uragahambura ukoze nurangiza wongere ugafunge mbere y'uko wongere ugafata akandi gatwist. Iyi niyo concept yo koga mu mutwe ukoresheje ama twist. Hanyuma rero nk'uko mubibona ndi kwihutisha kubera ko ibyo ngiye gukora ni kimwe n'ibyo maze kubereka gusa ndagenda mbikore ku mutwe wanjye wose. Icyo nababwira rero kuri no sisiteme turangije ni uko icyiza cyayo iyo ushatse gusokoza birakorohera cyane kubera ko niba ushatse gusokoza imisatsi mike cyane biroroha kandi biranashoboka cyane kurusha uko wajya gucisha igisokozo mu misatsi yose icyarimwe hari igihe ihita yisobanya ari yose bikaba birebire bikanatesha umutwe. So icyo nababwira ni uko ino sisiteme ni nziza gusa ikibi cyayo uretse ko atari kibi ni uko bisaba kuba uzi gukora ama twist. Gusa rero nimba utazi gukora ama twist nk'uko nabibabwiye ntugire ikibazo video iri mu nzira ibereka uburyo bwo gukora ama twist neza. Igikurikiyeho rero ni ugushyiramo conditioner. Nk'uko mubibona conditioner ndi gukoresha ni ubwoko bumwe na shampoo nakoresheje. Hanyuma rero ni byiza ko wakoresha shampoo na conditioner byo muri company imwe.
nkuko mibona rero conditioner urayifata ukayishyira ku musatsi hago conditioner yo gushyira hasi ku mutwe cyase kuri scalp oya niyo gushyira ku musatsi fata conditioner yawe rero ugashyira ku musatsi ukagenda umasa kugira ngo ifate ku musatsi neza noneho rero ureba ku icupa rya conditioner ukareba haba handitseho yenda ngo conditioner niyo kumazamo iminota 3 hari na conditioner bavuga ko ugomba kumazamo iminota 30 so ibyo ngibyo bivana na company yakoze iyo conditioner nyuma yo gushyiramo conditioner rero turayunyuguza hanyuma rero iyo ugiye kuyunyuguza yego ushyiramo amazi nkuko mubona ndi kugenda masa kugira ngo igabanukemo ariko mu by'ukuri ntago intego ari ukuyimaramo kubera ko conditioner ibifite ukuntu ifite amavuta ibiza gushyira mu musatsi wawe so nyuma yo gushyiramo conditioner uzumva umusatsi wawe ugi ubobereye ufite amavuta rero ntuzarwanire ngo amavuta ayo mavuta ashiremo ngo ni conditioner ushaka kumaramo oya niko kamaro ka conditioner abagomba gusigamo amavuta yo guproteja umusatsi wawe so unyuguze ariko ntiwunyuguze cyane ngo umaremo ayo mavuta no kuri conditioner rero nkuko mibona byose ni kimwe urabanzwa dinga na gatwist kamwe wakarangiza ukabanza ukagafunga mbere yuko uprocede ngo uke gukanda hanyuma rero bikore ku mutwe wose n'ibi ngibi rero ukora kujya woge mu mutwe ukoresheje ama twist noneho rero tujye guhindura tubereke uburyo bwa kabiri ari bwo bwo koga mu mutwe urekuye umusatsi nkuko mubibone rero icya mbere ugomba gukora ni ukurekura umusatsi wawe wose hanyuma rero ahangaha ngiye kubereka nderekura igice cy'umutwe kugira ngo abe ariho mberekeraho ariko ubundi ni mujye gukora umutwe wose ni ukurekura umutwe wose gusa ushatse ko bikoroheraho kugira ngo ube ufite gusokoza umusatsi wose w'umutwe ushaka kugabanyamo ibice bibiri ugahera ku gice kimwe ugakurikizaho ikindi gice nkuko mubibona rero dufashe shampo ahantu turi bwibande nkuko mubizi shampo niyo koza ku ruhu hasi so uracisha intoki zawe neza munsi ushyire shampo ku mutwe uhamase rwose ukureho imyanda nubona rero warangije gushyira shampo hasi ku mutwe ugenda ufata noneho ugashyira ku musatsi wose hose ukabyiringira neza niwumva rero shampo iri mu mutwe idahagije rwose ntugire impungenge ufata indi shampo wongeremo paka wumva shampo washyizemo rwose ihagije ahasigaye rero nta kindi ukora usibye kumasa unyibukereye gushimamo ukaba washimamo ugashyira isabune hose nyuma y'ibi rero turahita dushyiramo noneho amazi dukuremo shampo yacu aha rero ni naho ushobora gukoresha igisokozo gusa nk'uko mubibona gusokoreza umusatsi wose icyarimwe biragora nk'uko mubibona namwe biragora kurusha uko wasokoza umusatsi mukeya nk'uko mubyibuka mu matwisti byorohaga cyane kuko wabaga ari umusatsi mukeya ariyo advantage yo gukura umusatsi mu matwist nkuko mubibona ariko narangije umusatsi rwose igisokozo kinyuramo neza kandi umusatsi usa neza gusa rero ikindi kintu nababwira kandi kizabafasha nimba ugeze mu gusokoza uturukije imbere ukibuka imisatsi y'imbere imisatsi y'imbere ikunda kuba yoroshye cyane ku buryo icika ubusa kugira ngo rero yiproteje nk'uko mubibonye kozaga twist imbere kuri ya misatsi y'imbere noneho nka proceeding nka sokoza nturutse igisokozo imbere ku wundi musatsi usigaye hanyuma kare aga twist rero wakoze k'imisatsi y'imbere ko uza kugasokoza noneho witonze sinangombwa kugasokoza ushobora gukoresha intoki iba ari imisatsi mike cyane
Nyuma rero kurangiza gushyiramo shampoo no kwikuramo neza dukurikizaho conditioner. Uko nabibabwiye rero kare ni byiza gukoresha conditioner iturutse muri company imwe na shampoo yawe. Urafata iringaniye hanyuma ugende ushyira mu musatsi, ugende ushyiramo umasa kugira ngo ifate ku musatsi neza uprotege. Masama rero rwose ufata umwanya wawe wibuke urebe ku icupa rya conditioner yawe urebe igihe bakubwira kuyimazamo. Ikindi rero nabibutsa nuko iyo uri gufura mu mutwe umusatsi uracika, so niba urangije koga ukabubona imisatsi yacitse rwose ntugire ikibazo, ni ibintu bisanzwe. Gusa nimba hacika imisatsi myinshi twakubwira ko ukeneye kwita ku musatsi wawe. Hanyuma kandi nimba ushaka kumenya uko wakita ku musatsi wawe, wibuke kureba amavideo twabakoreye. Hari amavideo menshi cyane ababwira uko wakita ku musatsi wawe, uko wakita, uko wakuza umusatsi, uko wasiga amavuta mu mutwe n'ibindi bitandukanye, uko wakirinda ibiheri. Musure cano yacu byose murabisangaho. Nkuko mubibona rero umusatsi urasa neza, turangije umusatsi wakeye neza cyane, kandi kubera ko twawufuzemo dusokoza muraje mubibone twarangije igisokozo kinyuramo byoroshye cyane, ku buryo numara no kuma mu gihe uzajya kuha style bizakorohera kuba wasokoza kubera ko warangije gufura umusatsi wawe utisobanye. Noneho rero biba byiza iyo urangije gufuramo ukaba wasubiza umusatsi wawe mu matwisti kugira ngo wirinde ko umusatsi wawe uza kwisobanya. Twe twateganyije uno munsi ntiwibagirwe gusharinga ino video ku bashuti bawe, nimba ufite ibibazo cyangwa ibitekerezo ubyandike hasi muri comment. Hanyuma rero ushobora gukanda hano ugahita ureba video y'ubushize, ugakanda na hano ugahita usubscribinga kuri channel yacu ntihagire video n'imwe izigera igucika. Hanyuma rero ntiwibagirwe gusura channel yacu, tubafitiye byinshi mukwiye kumenya. Mwakoze rero kubana natwe naho ubutaha.